Ubundi umugabo waguhahiye, umugabo wakwambitse, umugabo wakumenyeye abana, umugabo utakuraje hanze akaba yishyuye inzu, ubundi uramubaza icyo aguciye n'inyuma, bigutwaye iki? Umva ye. Mana nyagasani, gutereta biratuvuna, umuntu akagira imyaka 50 atarabona umugore. Buriya abahungu b'indaya ba mbere, reka rero bakobwa mbababwire, bazanababaza mukaba mwana kwiyahura, bambara amatisi akenshi, ushati bagatebeza. Ko ntabwo uheruka kunyapurika shamupure, ntabwo uheruka kunywa. Uburenganzira mu ibyo waba ndaza kuguka nyuma mubanze muganire. Uzi ukuntu nakundaga umupira. Mumene habi. Uyu ntukavuga ibyo ngibyo kuri aha ngaha. Oya, dusa njye sinabeshya, ugira umupira uryoshye. Oya. Hano ntukavuge ibyo. Nubwo udafite urubuno runini, ariko ugira umupira uryoshye. Ngibyo. Nzakavuna wa mbere na mama Queen ntabwo yigeze ankubita mama Queen. Ariko mana Wewe. We. Kongera kunca ndagukubita. Nzovu have. Urumva igihe cyari kimaze cyiborosa. Oya. Ndagikubita. Yavuze ko ukamena amabanga, wamena amabanga, imvano wowe, imvano wowe wandaya we. Urajya kunyita indana. Okay, kuki njye nyise ikigoryi, kuki nyise iki? Okay. Ndagukubita. Wa mugore. Ndagukubita. None wowe. Wowe kubera ubwenge buke uhita uvuga ngo navuze ngo nakwise indaya. Ubwenge buke. Kandi ntabikwambuye. Ariko Uwiteka we, reka nkubwire rero Jay, urumva icyo ushaka kuvuga umuntu aba acyumva. Rero nongeye ndakubwira ngo ariko ubanza nyoko yari indaya, ariyo mpamvu wowe wita abantu indaya. Nongera ndi. Nk'uko ugenda ukita. Ase nk'ubu ngubu ko wari waramubwiye ngo uretse gato, wari waramubwiye ngo wakiriye agakiza, ubu se koko ubu ntukiki? Aya ni ikigoryi guhaha. Yewe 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 yewe, sesesi rumeze. Oya, si ubwo nabikwambuye. Ibiki? Eh? Ibiki? Se uyu we ni umusazi, anywa ibiki? Ubundi uyu nguyu mumuha ibiki? Twagira ngo wanyweye ibase y'amabyi. Iyi ndaya nta banga igira. Ntuzongere kunyita indaya. Hari umudamu. Ndakwiyamye, ndakwiyamye. Nanjye ndakwiyamye, nanjye ndakwiyamye. Ndakwiyamye. Pfu, ndanjye ndakwiyamye. Ejo sinagusohokanye nkakujyana i Gisenyi? Wowe unsohokana wowe. Nagusohokanye. Wansohokanye nk'iki cyawe ariko. N'inda nigeze kureba mu maguru. None se ntabwo mubibonye? Doreba we. Oya, nta kindi kiri. Nyagahe, uvuye ngo tujye gushaka ibintu byawe, kandi Nyagahe, sinakubwiye kunywa inzoga kwawe? Ubu ntibabihitanye. Wahagurutse tukajya kureba aho uvuye, ko nta muntu ukubisigaranye atarataha. Oya oya, wibishyira kuri kamera. Reka nyereke, ariko wewe ngo wari gushya mu biki? Ngaho mwereke. Ubundi uko yahiye rata nyiyerekera. Reka nkwereke. Koramo hano, isi sengere y'umweru. Ihe iriherera. Koramo hano urebe. Ko ntayo ndeba. Koramo hano nyine. Reka nyine ndebe. Ako kantu gafite ubwenge ra. Koramo urebe. Reka ndebemo yo. Yewe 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 data we, yewe data we. Mbabwire. Ndi ku rwego niyo nari kubana na Satani akandambagiza afite gahunda yo kubaka, ntabwo Satani yari kunanira. Noneho rero tutagiye kugira wiyumva ute iyo uri umusitari ariko nta kintu muri sosiyete? Sosiyete yihe? Y'iwanyu? Sosiyete y'abantu. Sosiyete y'iwanyu. Oya, ni ukuvuga tuvuze Sosiyete sosiyete nyarwanda. ni abantu badukurikiye. Sosiyete nyarwanda. Ese sosiyete nyarwanda icyo ntabamariye ni turagira ngo njye kubagura imiceri barye, ibirayi barye, bagere bate? Joseph, umuntu yakwegera hirya. Nta bwenge ufite, Oya, nta ntabwo nta Ibaze noneho gupfukamira umukobwa, wamara kumupfukamira wanamugeza mu rugo ugasanga sha ni igikobwa cya fake kibi. Mbega ukuntu uba ukotoye! Ubundi ngewe nk'inama nabagira, bazajya bajya no kubanza kurongora abo bakobwa bakabashyira mu mago barabanje no kumva ko bimeze neza mwana. Niba ari abagabo batuburire. Umunyarwandakazi ntasogongerwa. Ah, barabadoma se? Niba ubu ngubu ntabwo usigaye ubona yuko babyarira amezi 5. Umugore uramushaka mukambara akanzu, yagera mu rugo abandi babyara amezi 9, we ku mezi 5 ababyara. Nta kintu nahomba. Ese wowe wese aragufuhira? Ibirindiro. Nyine nta kintu wahomba kuko nyine niko umeze. Ibirindiro Nyine. byanjye. Nose ubu niko Wose umeze gute? Nyine Icya nta mbere, gihombo. iyo unyweye inzoga, hari ahantu wanyweye inzoga ejo nashatse kuvuga, uryama hano mu muhanda, mfata ishakoshi yawe ndayicyura, usinzire gutya mu muhanda. Ni ejo bundi turi Sha, mwabagabo mugiye gushaka esite murahombye. None se wamuretse? Wowe ushaka guhangana n'ibyo bibazo by'umuntu urara mu muhanda ukora ibiki, waretse akava mu buzima bwawe? Ahubwo mwabagabo mwe mujya mana esite mumuhe amafaranga namuhaye, mbarekere umugore. Ubu atarayaguwa ni wowe nawe. Sinzamureka. Bampa tu bampa. Papa. Maze kwemera iby'itegeko nshinga ni hehe se? Ntabwo ndi kubibona, ntabwo ndi kubibona. Niba umuntu yitiresa akavuga ngo shokora, ese indirimbo shokora ni ubuhe butumwa burimo? Ariko Shokora ni icyo kurya, ariko ni shokora nyine. Ariko njye niba ndyitafu mvuze ngo araryitoza, yego araryitoza, yego araryitoza, urumva indirimbo ifite ubutumwa? Byarangiye ahasigaye urumva twaraye tuje kumenya icyo indirimbo ivuga. Umugabo yazanye igitenge. Azana ubugari. Hari n'ubugari. Umugore atetse amazi, azana umwuko arasonga, amazi ameneka ku gitenge. Ashimukira ku gitenge kiratoha, aragitoheje atyo. Aragikubita ngo cyumuke, kuko umwenda iyo ugiyeho amazi ugira utyo. Gutyo. Si bimwe. Gutyo. Amagambo mufite n'umunwa. Ibyo gukubita kuri ka kandi agataka kazana amazi, ibyo bigahuriraho n'igitenge Akahe se? cyatose, nabyo biri mu ndirimbo. Aba yicaye ku gasonga bugari akubita. Agasonga bugari. Njye wenda murwanaho kuko nzi ko nakanjogera barayicuranga guhera ku munsi wa mbere. Ni cyane, ni njyanye kuri uwo nyinshi. muntu. Aya, ari n'indi- ari n'iyitwa Kinyuma. Ubwo reka dukomeze. Oya, hari iyitwa Kanyafu, nako ikinyafu. Akinyuma si akadirishya, akadirishya. Hari umuntu wakurose ku rutonde rw'abatazabona viza ijya muri Amerika. By the way, njya gukora iki? Tukababuza abayobozi, nawe urimo. Oya, reka nabikubwire, mbikubwire inshuro zingahe? Viza bakubuza kujya ahantu ukababara Reka niya. nkubwire, ntiwambuza kujya i Nyagatare. Cyangwa akambuza kujya i Musanze, i Rubavu, i Karongi, ariko just ko what the by the way, nkawe mutabaruka bakavuga ukuntu utunze amato muri Mediterane. Bajya banabivuga ko nyafite. Wabanza ukayagira muri cyoho. Ese byagenze gute? Kuki? Mugabo Kimironko. Kimironko hirya mu izindiro. Kuki? Oya. Yaciye umugore w'inyuma. Yego. Yeee. Inyuma. Abakodeshereje ihabara inzu yo kubamo. Amaye data. Gukira. Ihabara iti ntabwo nashobora gukomeza kwitekera. Ihabara ibizanye umukozi. Yego. Umukobwa. Data we. Aza ko byagenze ute? Byagenze gute? Wa mugabo yamuteye inda. Yateye inda umukozi w'ihabara. Ni mu mwanya njye mu nganzo mvuga ukuntu niyumva mu ngingo bitewe na Mukasibamana na Sibamana barakundanye babishijwe imbere y'Imana, maze Imana ibabera mu bya. Aha. Burangiye ibintu byo kwambara abageni nabivuyeho. Kubera iki se? Kuko ukuntu nari nsigaye nambara ikanzu nkabona hano na hano sinzi ukuntu bimeze. Ntabwo ati ngiye nkora ku basaza. Wambwira ati wanyambare muko ninkora ku basaza. Abazaza bafite ukuntu babona umwana wibyibuhiye ngo ariko kiriya cyana ni ikinyamahoro. Yego sha. Ngo ni cyiza. Nkahita nigira ku basaza. Nkwiye ko nda mugore ushobora gusama batamurongoye. Aribyo basobanura ngo umwuka waramanukiye mu mugore arasama. Umwuka rero wakubwira nimba unabyumve niba utari unabizi. Niyo ishyira umwana mu mugore. Na Bikira Mariya uriya ni yarongowe n'ikindi kintu atarazi cyamushinjirije rero tuvuge. Niyo mpamvu na Yezu wumvaga ngo afite imbaraga zidasanzwe nawe yari yarabyawe n'ikivejuru. None uzi ko hari abantu bajya bavuga ngo umukobwa ngo wamaze kuryamana n'abagabo benshi ngo bakagera 100 ngo ugere aho ngaho agapanchika, ubwo si we ibyo wenda bishobora kuba byarajemo igihe wari urwaye. Oh my God. Shamani kavuze kuri radio ntabwo muri abo bagabo bo nshinja n'ayabo 100 bararenga. N'ayabo Hafi 100 bararenga. N'aya Hafi 100 bararenga. Banza wumve. 100 bararenga. Ndakwiyamye. Abo bagabo muba munshinja ndabiyamye. Njyewe ni abagabo. N'umwe ugenda agaruka se. Imana yaguhemba umugabo ngo iraguhembye. Uyu munsi agusegura ukuboko ejo bundi akagusegura ingumi. Imana ya kera yari inturesi. Iyo ubu ni inyamugi. Iyo ubu ni inkobo, ni inigase. Uhura n'umupantekote mu isoko ukagira ngo ni indaya yo mu migina. Biriya bisatsi by'ibihuru musigaye mutereka muri ADEPR. Imana yarambwiye ngo ni mubyogoshe. Buriya umukobwa udakaraba araryoha. Ushaka umukobwa uriga wihozaho icyangwa. Ni ukuri kw'Imana bise. Oya, ibyo nabihakanye kuva kare ibyo bintu. Umukobwa mubi araryoha. Yego muba ariko apara kuvuga ngo udakaraba ariko. Umukobwa ushaka kumara iminsi 3 udakaraba bihakanye ko atabaho. Ntiyabura we. Uriya umukobwa ushaka kumara iminsi 3 udakaraba, umukobwa mubi araryoha. Hari ahantu Yesu Kristo yageze asanga urusengero bari gucuruzamo inyanya za karoti, ibirayi byabureyemo byose yarabifasha, Zanzibare byose yarabifasha ajugunya hanze. Ariko Yesu yagombaga kujya kuririmba, gufata ibicuruzwa by'abaturage ukabimenagura. Yose yari yigize umudaso. Yageze mu rusengero asanga ibicuruzwa by'abaturage, inyanya, intoryi, kandi nawe yaryaga intoryi. Ninjye muhanzi mukuru hano mu Rwanda. Ninjye muhanzi uje guhangana na Bruce Melody. Ninjye muhanzi uza guhangana na Noza na Tiger B. Ninjye muhanzi uza guhangana na Babushari. Ninjye muhanzi wo guhangana. Ba Betray baragiye baritirika, ubu ngubu barazimye, ntabwo arimo kugaragara hano ku rubuga. Reba be nuza Bushari Bushida sigari bunuza, sinzi ibipara sigarimo ngo asigaye, sinzi ngo niba ari umukomisiyoneri, umuntu w'umuhanzi muzima tuzi. Nigeze guhobera umwana w'umukobwa amana amasaha 15 muhobeye. Padiri avuga ati murekurane, ndavuga ari nako murekura.